ubishoboye kiyogira gucyo ngo subira hagu kiyobishoboye wosirimba ari kwiweka tiyo kugira nkugu ndi supre iyi ni imyaka y'ubuto yusumwuka iyi ni imyaka y'ubuto dore umwuka uvanze ni imyaka y'ubuto tiwobukiyigaruriwe ibyo utakoze mu buto habe niyo wosenga ukaja ukiyiriza tiwogarurirwe imyaka y'ubuto ntibiba imana yo gukoresha muri cyagi ugeze ari ku buto tibwogaruka sema yeme abashoboye kuririmba muza muririmba kaho mutazasubira abashoboye gusirimba musirimbe ntushaka ucikemo nta kibazo none abashoboye guhimba muhimbe abashoboye kwiruka mwiruke abashoboye gukora ubu protocole mu bukore kuberako igiye ko kiragenda nyuma yo gufa ntaki taki kindi baba bwiye kwikuzimu haza baba gufatana no gushaka akorinto ba mbere gatatu icumi umwanyu baye mutariko ninkaho nimba nzogaruka ninde muntu usoma ba gatatu icumi kugeza ku icumi na gatanu twumva ibindi biri mu nyaraka urwandiko rw'abakorinto ba mbere ehe ibice bitatu umurongo wa cumi ehe haravuga ngo nkuko ubuntu bw'imana nahawe bungana nkuko ubuntu bw'imana njewe nahawe bungana uwo ni pahoro nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha jori yes tangira some neza kwa usomera tica nk'uko ubuntu bw'imana nahawe bungana aho nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru nk'uko ubuntu bw'imana nahawe bugize gute nashyizeho urufatiro kugira ngo bigende gute aho undi yubakaho undi ngo agire gute yubakeho ariko umuntu wese yirinde uko yubakaho umva sasa umuntu wese tibigeze badetaye ngo bavuga uwo ari we nimba ari umugore cyangwa umugabo umuzehe cyangwa umukecuru kuko umuntu wese agira gute yubakaho aho kuko nta rundi rufatiro umuntu abasha gushiraho nta rundi rufatiro umuntu ashobora kuzana ngo arushireho keretse urwashizweho uwo ni Yesu ari rwo Yesu Kristo ehe hefo ariko umuntu wese umuntu niyubaka kuri urwo rufatiro umuntu niyubaka kuri urwo rufatiro rwashizweho izahabu cyangwa ifeza umva ibintu bubakishaho izahabu ifeza cyangwa amabuye y'igiciro cyinshi cyangwa ibiti cyangwa ibyatsi cyangwa ibikenyeri ibiyogori umurimo w'umuntu wese yubakishije kuri urwo rufatiro uzerekanwa urya munsi ni uzerekana kuko uzashishuzwa umuriro uzayishuzwa umuriro nuko rekeruko katuganira umwanya mutoya kubera ko turi batatu tuvugana aya magambo tuvuye gusoma ndabiyegereje mwese kugira ngo tubane yeme ntimurangazwe n'ibyo mubona munkurikire twumve nije w'Imana yohereje mu ijuru ngo nze tuvugane namwe sema yeme tiyari kuza nije we yabonye ko ngomba kuza na ruboneka na Sokrate ese yo niyo zina ryawe ryakavukire papa ntimudaheranwa Sokrate ni umuzungu reka tuganire Yesu nk'urufatiro Bibiliya yavuze ngo nashizeho urufatiro
nk'umwubakisha mukuru kandi umuntu wese ngo yubakeho bagiye badeta ibintu bagiye bubaka urufatiro urufatiro ni ikintu kiriho kigize ikindi urufatiro ni ikintu kiriho kigize ikindi mbese kitahabaye ico kintu ndicogira gute ticobaho timubona kano ka naga kihaje akaga gaseke cyangwa akagaturisho cyangwa akakaboxe ubaka ka boxe urufatiro rwako naka kando mwakabonye ukuyeho akakantu eh akakantu ndigashobora gufata bivuga ngo akakantu urufatiro rwakaka rwakakantu iyi senti ubaka kantu niko rufatiro rwayo tugakuyeho senti yogwa timubona iri kanisa iyi nyubako nako igizwe n'ibintu byinshi igizwe nibi igizwe n'amabati igizwe na n'amasharpante igizwe ni byinshi biyiriho naya mataruku naya afite kimwe akora ariko iyi nziki yigize ni fondation bahereho hariya hasi ukuye ino fondation iyi nzu yagira gute yago ni ukuvuga ngo urufatiro rw'iyi nzu ni iki hagazeho murumvise eh karero tuganire uyu ni Paulo yavuze ubutumwa bwiza mu Bakorinto ngo amare kubuvuga muzi ko Paulo yari intumwa yagendaga ivuga ubutumwa yarangiza akavaje yavuze ubutumwa agakomeza Paulo rero amaze kuvuga ubutumwa bwiza mu Bakorinto arigendera haza abandi nabo barabwiriza barimo ba Paulo nabo bavuga ubutumwa ngo barangize abakorinto bagira ikibazo cimyizerere cyangwa cimyemerere bivanye n'inyigisho bagiye bahabwa n'aba bagabo Paulo agarutse sema eme abasanga n'ikibazo cyaje hejuru y'ibyo bagiye bigishwa sema haleluya Paulo arababwira ati beneda bavandi ko mpangira ngo mbabwiriza sinababwirije nk'ubwiriza abantu bakuru nababwirije nk'ubwira abana bakiri bato mbahishuka kuri kose ndabagaragariza sema eme ibibindi byavuye arababwira ati se jewe narateye Apollo arabagarira ariko tabwa ari twebwe tugira gute tumesa ikibazo mwagize ni ikinyabake sema eme ikibazo mwagize tumaze maze kuhava ni ikinyabake ko Apollo ari umuntu nkanje nanje Paulo ndu umuntu nkawe ico twakoze n'ubutumwa bwiza twababizemo ni imbuto twabize ariko ntabwo ari twebwe tugira gute tumesa wagerano mu isura ya gatatu rero ku verse ya 10 arabandikira arababwira ngo sema eme nashize urufatiro kumwubakisha mukuru sema eme umuntu wese arebe yitegereze uburyo yubaka kuri ugo rufatiro sema eme sema eme haleluya haleluya no birataho ngo ndi gitangaza ngo mpagaze hano ko mbibye ariko ibyo mbibye ntabwo ari ruzabimeze nitwebwe dukuza abakristo
none ni twebwe ico dukora tuvugira imana abandi bakaririmba abandi bagacuranga ariko umuntu uzuzamura bijya bintu kugira ngo bimere mu bakristo ni Yesu. Sema eme. Urufatiro twahawe ni Yesu. Urufatiro twahawe ni Yesu. Sintumwa, sabahanuzi, samazina. Mureke twubake kuri Yesu. Bibiliya yavuze ngo umurimo w'umuntu wese ngo uzageragezwa. Kandi gitangaje ngo uzagerageshwa iki umuriro. Hari ibintu bavuze hariya ngo bagiye bubakisha. Bavuze ngo bamwe bubakishije inzahabu, abandi bubakisha ifeza, abandi bubakisha amabuye, abandi bubakisha ibita, abandi bubakisha ibyatsi. Aywa we yeme muzi ibyatsi nga fikiriya kubaka kuri Yesu ukamwubakisha ibyatsi kandi nyuma ngo hazaza umuriro ukaza kugerageresha kidakintu wubakishije kuri Yesu eh neza urebye iki kinyejana turimo aya makanisa turimo yabene wacu urebye ubuzima bw'abantu abantu bubakishije kuri Yesu ibyatsi abandi bubakishije kuri Yesu ibiti abandi bubakishije kuri Yesu amabuye ariko abandi bubakishije kuri Yesu iki inzahabu pana zazindi muzamugurira isi izahabu uzita muziko tishi izahabu tizita gaciro tizisaza ihorana umubiri ihorana valere yayo iyo umuntu yubatse kuri Yesu neza gutyo hauwezi ukatingiziki kamwe hapana hata kama kuna shida kadhaa hata kama kuna changamoto za dunia hii hata kama kuna mazingira tofauti huwezi ukatingizike kwa sababu Yesu ndiye msingi bora. Kama wewe kabisa umejenga kwa huyo msingi, huwezi ukatingizike. Na ukijenga kwa Yesu, ukijenga na dhahabu, huwezi ukatingizike. Lakini kama wewe umejenga na majani na viti, jua ya kwamba kuna moto itakuja ni ukugira gute hayo kupima ama kujaribu nari ngerageje sema eme souls mugensure ukuntu mwubatse kuri uru rufatiro tabwe ikibazo ari amakanisa nta nubwe ikibazo bamwara abanyamwuka abandi batawufite hoya ikibazo ningene twubatse kuri uru rufatiro nico kibazo kandi urufatiro rwo rurahari muraruzi muzi ko ibingiba ari bibi ibari byiza muzi ko inzira y'amahoro ari Yesu muzi yuko inzira y'agakiza ni Yesu udaciye muri Yesu hautapata mbinguni abantu zanuva bavuga ngo kuja mu ijuru nzira yo kuja mu ijuru ngo nugupfa ngo niyo nzira Yesu yabonye oya inzira yo kuja mu ijuru surupfu kuko abapfa bose ntabwo bazabaja mu ijuru inzira yo kuja mu ijuru ni kumwamini Yesu niyo nzira y'ukuri siko mwebwe mubizi gute ariko nzanumva abantu bavuga ngo ntakundi mu nzira nyine Yesu gayahisemo ngo nurupfa oya siyo nzira Yesu yaduhitiyemo inzira Yesu yaduhaye y'ukuri niwe siko bibiri yivuga ye hayaye Yesu niwe nzira n'ukuri nta uja kwa data atagize gute
ikibazo rero ni ese ururufatiro nigo twubatseho icyakabiri ese tugubakishije wiki sema eme bibiliya yavuze ngo umurimo w'umuntu wese uzagira gute uzapima incurango yawe beya bazayigira gute bazayipima kandi zapimishwa umurimo uzucuranga dusarire Yesu koraho daye Wabonye umurimo wa Yesu azaba ushana gucya aho kubite mu muri barebe ninda incurango wageze ucuranga ese wageze ucuranga ni kwa sababu ili watu wamsikie Yesu hama ni kwa sababu watu wakusikie Yesu afat again aterure mo Joshua ariko neza gutya turi kumwe ndagusupportinze biri uzuko Yesu abifate avuga ngo Joshua wanje ese bi Joshua zakora ni kwa sababu ili watu wanisikie ama ni kwa sababu watu wamuone Yesu agaruke angaruke honje wa Stefano ashire kumuza navuga ngo ibi ngibi nzamvuga nukugira ngo abantu bayoboka umwami Yesu cyangwa nukugira ngo abantu bumve jewe Yesu agaruke hano muri ba reve arebe kuri revera mirungu niwe turi kumwe agushire ku munzani papa revera mirungu El Shaddai kuri ano kugira ngo abantu babone ko Yesu yafuye akazuka agusige agaruke hano angaha mu bayumbe baza bavuga ngo ninkayose ninkayose iyo umuntu atari umuyumbe azayumva ko asa n'uri murongo wa gakise iki kinyejana dufite ninkako kimese nabatari bo bararushe baraza aze mu bayumbe arebe ino timu yose akubwiye ngo se ibi byose tuzatubikora kugira ngo ubwami bw'Imana bwubakike sameme bavandi ndashoje ariko amakuru nari mbazaniye uru rufatiro twashiriweho ni Yesu kandi niwe mwubakisha mukuru uzubaka hirya y'uru rufatiro kimuri kumwe kandi si cyo gusa ni bibiri icya kabiri icyo wubakishije kuri uyu Yesu tibzobari ibikenyeri bazarasiraho umwambi ibiyogori muzi biyogori yeme zo resista ku muriro ibyatsi nk'umuyange cyangwa ingeregeri cyangwa bya byatsi byiriya kundonda ko murabona umunsi bazaho birasiraho umwambi byo resista yoga ni imyizerere y'abantu bari ubu nyine izapima indirimbo tuzaturirimba zizapima ibisirimba tuzadusirimba bizapima incurango tuzaducuranga zizapima ama ministere tuzaturema none nejo azapima ama kanisa avuka azapima ibitaramo dutarama bene wacu bizapima isadaka dutanga izapima kina mama azapima abavuga butumwa bazapima protocol izapima ba cameraman bazapima abanyapolitike bazapima abakinyi b'akabumbu bazapima mu muhana bazagupima mu mubano n'abantu bazagupima nta kintu Yesu atazapima ibi byose tuzadukora ni intego yo kugira ngo ubwami bw'Imana bwubakike cyangwa abantu bamenye ko Yesu yapfuye akazuka Yesu ntagihari kandi ahari hariho iteka ariko live ndi mwomubona live rero Yesu yashatse nitwebwe Yesu yogaruka mwebwe bibiliya ni uko muyi Yesu mwomubona waramubonye kuva wizeye n'amaso ba Yesu rero bahari ni mwebwe Bibiliya ivuga gute sikwivuga ngo abantu nibabone imirimo yanyu myiza bagize gute none umuntu yohimbaza Imana atabonye imirimo myiza imirimo myiza ni ukubona ishusho ya Kristo kuri wewe none nimba abantu batakubonye ishusho ya Kristo kandi ugenda uvuga kuri uwiwe alafu mambo ya kufuata hapo bavandi Yesu niwe rufatiro mureka ariwe twubakaho tuve ku bindi byose mugenzure uko mwari mwubatse nimba mudashobora kuba mwari mwarubatse kuri ya Paul nk'aba banyakorinto
cyangwa kuri paho dushobora kuba abantu bubatse ku bintu bitari byo kubakwaho simbizi ariko buri umuntu ajihoji kila mtu ajihoji wibaz ese ibimba mo koko mpagaze ku rufatiro cyangwa mba muzanje kandi birashoboka womara imyaka wereka abandi inzira ariko wewe warayitaye hinawezekana kandi gukosha muri uru rugendo ntibisobanura ko wataye umurongo w'abakristo ni ngo gusitara bibaho ariko se twubatse kuri uru rufatiro ese twubakishije wowe izahabu cyangwa twubakishije ibikenyeri mugihoje Yesu ndagushima ngushimiye uyu mugoroba nibi washatse ko tugaragaza dutumwe nawe tugushimiye kudushoboje kuvuga bino kuko ijambo ryawe ryavuze twebwe tumeze nka Apolo na Polo duteye imbuto ariko uyimeza ni wewe ukuza ni wewe ubagara ni wewe uyirera ukayigeza ku rugezo rukwiye hano hateraniye abagore n'abagabo abasaza abakecuru kumizi imisore y'abahungu n'abakobwa jambo ryawe ni ukuri nubwo twe tutokiranuka ariko ryo rihora riryera kandi jambo ryawe riravuga ngo wararitumye ngo ntirizasubirayo ridakoze ubushake bwawe jambo ryawe rigeze kuri aba bantu ntabwo risubirayo ridakoze icyo waritumye icyama Yesu buri umuntu akagenzura urufatira uhagazeho icyama umuntu akagenzura urufatiro yubatseho kandi nuko tugubatseho byashoboka ku rufatiro rwo tururiho ariko inyubako uko twubatse twarubatse nabi urufatiro twoba turuhagazeho ariko icyo twubakishije kuri urwo rufatiro kidafashe umwanya n'umwanya cyagwa yamera nka ya nzu barya abantu babiri ngo bagiye kubaka umwe yubaka ku musenyi undi ngo yubaka ku rutare imvura ngo iragwa imivu iratemba umuyaga urahuha ngo zikubita kuri ya nzu yanzu yubatse ku rutare ntiyagwa ariko yubatse ku musenyi ngo yaraguye kandi kugwa kwayo ngo kwabaye kunini birashoboka ko hari abubatse ku musenyi ariko icyamba ijambo ryawe hila penidaso rikagera mu bugingo rigatandukanya amagufwa n'umusokoro rigatandukanya amarangamutima n'ubushake bwawe kugira ngo twumve icyo ushaka titwumve icyo dushaka twe urakoze mana habwe icyubahiro kuriho ndabizi ko iri jambo ritaziye ubusa hari uwo warigeneye hari uwo waritegurije reka tukomeze tugabane ibyo muri Kristo kuko waraje kugira ngo tugire ubuntu ndetse ngo bwinshi tubusagurire n'abandi ubwo buntu ni Yesu ubwo buntu ni Kristo ubwo buntu niwe kuri uko kuri niwe mana iyo mana niyo nzira iyo nzira ni ryo juru iryo juru niryo twizeye icyama tukaba mu byo tuzi tugutegereje amahoro yawe aganze mu izina rya Kristo Yesu amen.